mu nshingano ahubwo nyuma wagakorana inama ni nabo nabambuza bikorwa akayijyana ku itangaza makuru aya makuru ntarakomeza murayazi Acha sita cyo kubivugaho kuko urabizi bw'uru mu ADEPR bari kumushinja ko ngo yaba ngo yarashyizwe ngo na FPR ngo ndetse ngo FPR akaba ari imubwira ngo azirukana uwashaka ibyo ntabyemera Marisa Jean-Marie yarakuweho inshingano akazamburwa n'ubuyobozi bukuru bwa ADEPR yego bitewe n'impamvu runaka tutamenye abashingiyeho uyu ushinzwe iritorero akamuha umwanya wo gukora inshingano za gipastor kandi yarazambuwe urumva nyirabayazana n'uyu mu pastor Bizimana ve buriya uyu Bizimana ve sagombaga kubanza kubaza imana ngo nishinganisha sinishinganye ngo imbaraga zawe zo kundinda zararangiye nje kwishinganisha muri leta no comment ushize ndaraje kandi twaganiriye neza yari ifuka gutumwa ibyo cyo rutuba dufite yego rwose ibyo biharira ababishinzwe gusa icyo tugushimiye niri jambo ukoresheje uvuga ko nta muntu ubaho ku muyobozi we ariko mvuze ngewe wowe rwose abakristo barimo barira abandi barataka yewe induru ziravuga pastor ukunda ahita ko ayinyonyombera gatoya ahita ataha yazaga ku rusengero kererewe kwanga ko ari abakristo baza kumuhobera bikazana umwuka mu bwe mu bivugaho iki kuba Bizimana Vesa yubahuka umushumba w'ururembo rwa Nyabisindu agasa nahaciye ariko ntekereza ko nawe ari kukubahuka kuko ni wowe umuyobora Somye muri musomye hehera mba nabyanditse sha natwe turasoma. Iyo usomye muri Samweli wa kabiri ibice 12 ngoma 23 niho Ahitofeli yamaze kubona ko inama ya Hushayi igize agaciro maze ashyira amatandiko ku ndogobe aragenda agiye ageze yari yahura. Ndacyakomeza mvuga murabona ko mfite impapuro wagira ngo ngiye muri rwa rukiko rukuru ni ibintu abakristo bajye batuganiriza ariko tugenda turushaho kubyandika kugira ngo tutaza kugira akantu dusobwa. Twari turabwiye ngo rero rukundo ni yuhawe. Imana imuha umugisha cyane kuko yagaragaje itandukaniro n'iry'abandi bapasiteri b'abasama. Imana yohereje Hushayi kugira ngo azarogoye imigambi ya Ahitofeli. Ahitofeli mu itorero rya ADEPR ninde? Niba ari abantu bose bari gukorera inama gusebya itorero n'abayobozi baryo. Aho Hushayi n'indi Imana yohereje, Hushayi ni umwuka wera wahoze mu itorero. Inyigisho zose zabayeho ni kuri kudubwenge TV ko byose abari kuri telefone n'abari nubwo wabahe uragikurikirana turabasuhuje shuti bakunzi bakunda ubwenge TV ngiyewe ndiye Emmanuel mwebwe muri abakunzi bacu uyu munsi ni tariki 30 z'ukwezi kwa 9 kuri kamera turi kumwe umukozi w'Imana isumba byose ariko sare yemera kari yora kayikorera ndu umukozi w'Imana imbere cyane wa waruretse ndu umukozi w'Imana kabisa uyikorera iki ukora umurimo wayo uweze bwiriza butumwa maze kubwiriza hangaye ani heshi hakijwe benshi kabisa ugisha bwa mbere ugishije ire jambo nigishije mu Efeso 15 avuga ngo iki singo mwako yambwiye 15 mu ngwa kangaye wa gatanu havuga ngo iki cyo ni kizamiraye ngo haye angaro barakuvumbuye oya nago ndi kubeye turi kumwe na cameraman byari kuvuga musanzwe mubizi ko nta ba cameraman bakunda gusomeje ijambo ry'Imana cyakora bararyumva kuko baba bari kuri kamera bamwita
Tuisenge Olivier. Yego niwe muri kumwe. Turagusuhuje cyane nawe. Ndaye ndasuhuje murakoze. Nubwo uri inyuma ya kamera uyumve mwikaze kuri Kundubwenge TV. Yego. Aha rero tusuhuza abantu bose bari mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo abari kumba ibizafe n'izakure. Intego yacu si uko tugira abantu miliyoni cyangwa miliyari, ahubwo intego yacu nuko Imana yaduha abantu badukunda. Sibyo Olivier? Yego. Burya niyo wagira umuntu umwe agukunda araruta abantu benshi cyane bakuryarya. Cyakoze. Sibyo se? Nibyo kabisa. Uyu munsi rero twazinduwe no kubaganirira ku nkuru za Muhanga, aho biti Muhanga, ubwo ni mu rurembo rwa Nyabisindu, ubwo ni muri ADEPR mu rurembo rwa Nyabisindu. Mu rwa Nyabisindu paroisse ya Gahogo, ubwo itorero ryahoze gitwa umudugudu ubu ni itorero rya ruvumera. Ruvumera. Ruvumera twanyarukiye naho ni muri bombori bombori. Muri ubwo ni hehera ubwo ni muri itorero. Nayo ndizi. None se wowe urukwikiriza nk'umuntu ubizi. Erega harandahazi Muhanga nyine na Gahogo ndahazi, ariko itorero riri kumbaza igihe ntago ndizi. Tugiye kuvuga iriye ririmo bombori bombori. Aba ngaba we ariko Olivier usengeraye ngende mu Adventist. Uri mu Adventist? Yego. Ariye wanye ntabo mbore bombori haba. Eh. Iyo ntabwo ari ngombwa. Yego, mwabyumvise rero uyu ni Olivier tuyisenge uri kuri kamera mbajije. Ambwiye ko asengera mu Adventist, mubajije niba harimo bombori bombori, aravuze ngo si ngombwa. Rero ni hano muri Nyabisindu, ururembo rwa Nyabisindu, ubwo ni muri ADEPR paruwasi ya Gahogo mu itorero rya Ruvumera. Arimo haravugwa induru nyinshi cyane ngira ngo ahubwo iza yadatabaye n'izindi nzego habamo kurwana, kuko twaganiriye n'abakristo baho twagezeyo mahabona urusengero nguru rwa Ruvumera. Murahazi ni metero nkeya, murabona tuvuye hano mu mujyi ni amafaranga 300 uvuye hano muri gare kugira ngo ugere 300 hafi ndetse 200 nuko 200 atakibaho na 200 moto ya kugezayo ni hafi cyane. Rero nkuko muhabona ni mu mujyi wa Muhanga, aha turagiye ya metro nkeya tugeze Ruvumera kuri ADEPR kugira ngo tuganirize n'abantu bakeya batashatse kwigaragaza no kugira ngo bamenyekane, kuko baba babona bashebuja nabo babamereye nabi bakavuga bati ari n'igigaburo batazariduha, bituma tuganira nabo ariko amasura yabo n'amajwi yabo tuyagira ibanga kandi ni ngombwa. Rero rya ADEPR twebwe ntabwo tuje tuvuga ngo byacitse kabaye, ahubwo tuje kugira icyo tubivugaho ku bapastor bameze nk'aho babaye bihinduye. Ntabwo ari indiscipline ariko bagenda bihindura indiscipline. Niba umwana muto nka Olivier ari mu myaka itari myinshi cyane, akaba asengera mu Adventiste, twamubaza yibere inyuma ya kamera akavuga ko ibyo kumenya no kuvuga bombori bombori izindi mu idini ryabo ngo si ngombwa. Ntabwo biba ari ngombwa rwose. Ntabwo biba ari ngombwa. Ibi ngibi bitubera isomo rikomeye ku byo tugiye kuvugaho, biratuma tunenga abapasitoro bafite imyaka myinshi ndetse bavuga yuko babimenyereye bafite n'ubuhanga ngo banuzure umwuka wera, ariko bagatinyuka bakazana bombori bombori mu idini ryabo bavuga ko bakunda, yewe ndetse bagaragaza ko ari abambere kuri ryo. Reka duhere kuri uyu ni Muragire Jean-Marie Vianney, niwe mushumba w'ururembo rwa Nyabisindu. Uyu mushumba rero ameze nk'aho yahagurukiwe niko nabyita, bari kumushinja ko ngo yaba ngo yarashyizwe ngo na FPR ngo ndetse ngo FPR akaba arimubwira ngo azirukana uwashaka, ibyo ntiwabyemera. Aya ni yamatiko ya. Bashaka kumucisha umutwe. Ni yamatiko bashaka kumucisha umutwe. Ibi ntabwo wabyemera rwose. Ngira ni gute ni kuvuga ngo ADEPR ifite komite yayo iyobowe na Isayi ndetse na bagenzi be babari ibanza ari batanu. Noneho ubwabyo kuba aba pastor ngiye kuvuga bamushinja ko uwo ni Muragire Jean-Marie Vianney uyoboye ururembo rwa Nyabisindu, kwa bamushinja ko yashyizweho na FPR, bamaze gusuzugura no gusuzuguza inzego z'ubuyobozi bwa ADEPR. Mese ubwo bafite igihamya ubundi? Noneho bakanongeraho ko ngo yaba ngo iyo ngo inzego z'umutekano ari za gisirikare ari za polisi ari za ribu ngo ari zo ngo zaba zaramubwiye ko azirukana badashaka. Ibyo bintu wabyemera koko mwitorero se? Ngo mwitorero nese ni gutera ibu
ije mu itorero ni gute inzego za gisirikare zije mu itorero urumva reka tuse n'abavuga kuri inkuru neza kugira ngo twe kwicisha abantu amatsiko yego ngira ngo abashaka kubireba babisange ku ingenzi nyayo.com niho nibindi byose biri no kuzindi mbuga urabisangayo hari uwo bitabiza imana vesa ari na pasiteri w'iryo torero rya ruvumera abantu badukurikira twize dushyiraho korari iri kuvuza amapendo neza cyane niyo kuri iryo torero rya ruvumera paruwase ya gahogo yego uyu bizimana vesa ni pasteur bavuga ko yaba yaravuye nyanza ya butare ajya muri iryo torero rya ruvumera paruwase igahogo niwe muyobozi w'iryo torero rya ruvumera yego ari kanga kuri ingingo hari umupasteri bita Kalisa Jean Marie Vianney baba barakuyeho inshingano za gipastoro uyu Kalisa bakamushinja ko yaba ari we mu 90% z'abantu twaganiriye bavuga ko Kalisa nababazaga impamvu Kalisa yaba yarakuweho inshingano za gipastoro bakavuga ko yaba ashinjwa amakimbirane yose muri ADEPR ku ngoma zose zagiye ziyobora ADEPR ah yaba ngamenyereye intambara zo muri ADEPR ku buryo wo yahagurukiye ngatarara niko bamwe babivuga twebwe ntabwo tubizi ubwo turabwira makuru yavuye mu Kristo yego uyu rero Vesa Bizimana niwe uha umwanya uwahoze ari umupastor witwa Kalisa Jean Marie Vianney bivugwa ko yambuwe inshingano za gipastoro ashinjwa cyangwa akekwaho kurwanya no guhagurukira ubuyobozi bukuru bwa ADEPR muri iyi minsi bivugwa ko ari we ukoresha akanakorana bya hafi n'uyu Bizimana Vesa umuyobozi w'itorero rya Ruvumera paruwase ya Gahoko ibi nuko bikaze birakaze impamvu nuko nubisesengura neza urasanga uyu Bizimana Vesa nawe atarabyitwayemo neza kuko niba uyu Kalisa Jean Marie Vianney yarakuweho inshingano akazamburwa n'ubuyobozi bukuru bwa ADEPR yego bitewe n'impamvu runaka tutamenya bashingiyeho uyu ushinzwe iri torero akamuha umwanya wo gukora inshingano za gipastoro kandi yarazambuwe urumva nyirabayazana n'uyu mupastor Bizimana Vesa uri guhereza umwanya uyu mupastor Kalisa Jean Marie Vianney wakuweho inshingano za gipastoro yego bishatse kuvuga ko bagiye bagenda batugaragariza ko umuyobozi w'itorero rya Ruvumera pastor uyu pastor Bizimana Vesa ukora muri paruwasi ya Gahogo bagiye baduha ingero baravuga bati urugero rwa mbere rugaragaza ko ari we nyirabayazana wo kuba ari gusuzugura no gusuzuguza itorero rye n'ubuyobozi bw'iryo torero buhagarikiwe cyangwa se bahagarariwe na Izayi Ndayizeye urugero rwa mbere baduhaye baravuze ngo korari usafiri umunsi ijya icyangugu igihundwe ubwo ni mu rurembo rwa gihundwe a paruwasi ya Kamembe itorero rya Nyabiranga hari ku itariki 5 ni itariki 6 z'ukwezi kwa 8/2023 ngo uyu Vesa Bizimana yahaye Kalisa Jean Marie Vianney umwanya wo kubwiriza ngo aranitangisha amafaranga mu byukuri kandi uyu mwanya wo kubwiriza no kwitangisha kenshi ukunda guhabwa abakozi b'Imana batariho imiziro kandi bari bamuciye we bari baramuciye bamukuyeho inshingano za gipastor urumva ko ntiyagombaga guhabwa umwanya uyu rero Bizimana Vesa arimo ararwanya byimazeho kandi binagaragarira amaso uwo bita nimuragire Jean Marie Vianney uyoboye ururembo kwa Nyabisindu guri kumva yakoze amakosa kandi birenumvikana noneho kuko uyu rero Kalisa yashimiye Bizimana Vesa nk'umuntu wamuhaye umwanya abandi bari barawumwimye ntabwo byagaragaye neza rero reka tukomeze turebe no kuvuga ngo ku itariki 16 z'ukwezi kwa 8/2023 Bizimana Vesa yongeye guha umwanya uyu Kalisa Jean Marie Vianney wo gusengera abana hari umuhango ujya muri ADEPR wo gusengera abana ku munsi w'igaburo ryera ngo icyo gihe yamuhaye umwanya wo gusengera abo bana bisanzwe nabyo bizwi yuko uyu muhango ukorwa n'abapastoro batambuwe inshingano cyangwa se batariho ubusembwa
Rero bavandimwe, ibi bintu njyewe ndaza kubivugaho muri ubu buryo, ndacyakomeza mvuga, murabona ko mfite impapuro wagira ngo ngiye muri rwa rukiko rukuru. Ni ibintu abakristo bajya batuganiriza, ariko tugenda turushaho kubyandika kugira ngo tutaza kugira akantu dusobwa. Bandiko rw'abakorosayi ibice bibiri ku murongo wa 23 niko bimeze. Haravuga ngo ni koko ibyo birasa naho ari iby'ubwenge kugira ngo abantu bihimbire uburyo bwo gusenga, bigire nk'abicisha bugufi, bigomwe iby'umubiri, nyamara nta mumaro bigira nato yaho kurwanyira ari iby'umubiri. Nukuvanga ibi bintu rero nibagomeza kubirwaniramo, bizagaragara ko ibyo bagiye batwigisha banatubwira bizasa nkaho ari iby'ubwenge batwigishaga ariko bidahari. Tuzano twabibona kurwanya donge kwigomwa iby'umubiri, ukigomwa ibyo kurya wirije ni byiza, ariko burya ngo ntago birwanyira ari iby'umubiri. Birasa naho ari iby'ubwenge kugira ngo abantu bihimbire uburyo bwo gusenga, bigire nk'abicisha bugufi, bigomwe iby'umubiri, nyamara nta mumaro bigira nato yo kurwanyira ari iby'umubiri. Ibi rero biragaragara ko ariko abapasiteri batubereye, bihangane, njye ndatunga umupasiteri w'indisipurine udashobora kubaha abayobozi biwe, banafata imyanzuro we akayica iruhande akayivuguruza. Ni nko kuyica amazi muri za mvugo z'iki gihe. Abantu badukurikiye batwihanganire, twebwe twayobotse ivugabutumwa mu buryo umwe cyangwa ubundi, ariko turi kwamagana ikintu cyose cyazanye n'ikigaragara nk'imyigaragambyo. Ni ukuvuga ngo niba uyu muyobozi w'ururembo rwa Nyabisindu atarebe bari kurwanya, ni gute imyanzuro yo guhagarika Kalisa no kumwambura inshingano? Cyakora abantu gatoya babaye nkaho nta bishyigikira cyane uyu Kalisa, ngo bavuze yuko ngarazajya ajya gusengera, bamutegetse ko azajya gusengera mu itorero rya Ruri arabyanga. Ariko rero hano naho ngarutse kuri ADEPR, ntabwo ari byo. Urumva ni ngo kwirukana umuntu ukanamubuza kwinjira mu rusengero, guri kumva waramwirukanye hose. Ni ngo kumutegeka ngo wowe ntuzajya ujya gusengeraho tudashaka. Ibi rero nabyo ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo. Nuko ngo ADEPR niba yambuye umuntu inshingano ikanamwirukana, nimureka asengera ahantu ashaka ashyikiriye, kuko n'ubundi nta nshingano yenda, ntabwo ari oburije yo kujya kubwiriza kuko ntabyemerewe. Ntabwo ari oburije yo kujya gusengera abana, kuko izo nshingano nizo zishobora kuguhereza kujya gusengera hehe i Rwamagana uvuye mu mujyi wa Kigali. Kuko niho hantu umurimo wawe uri, mu mirimo bahaye abapasitoro niho wowe ubarizwa. Niba atari ko bimeze rero, ahateraniye hose akaba nta nkurikizi yindi ihari, akaba nta uza kumushinja ko yishe umurimo, bamuretse agasengera ashaka. Cyakora igitangaje ngo ni uko komisiyo ishinzwe imyitwarire mu bashumba ndetse no makuru b'itorero no mu bavugabutumwa, iyi komisiyo yo mu rurembo rwa Nyabisindu yahamagaje uyu pastor Bizimana Besa kugira ngo yisobanure ku byo avugwaho byo guhereza umwanya pastor Kalisa yarambuwe inshingano hari ku itariki 31 z'ukwezi kwa 8 ngo atange ibisobanuro. Noneho rero by'ukunda koresha umupastor wambuwe inshingano asaba imbabazi, icyo gihe babiganiriyeho, noneho aza gusaba imbabazi, abwirwa ko ateranya abadiyakoni na komite nshingwabikorwa y'itorero, akabibutsa ko Kalisa Jean Marie Vianney nta murimo uwo ari wo wose yemerewe gukorera hariho hose muri ADEPR, cyane cyane kuri iryo torero ateraniraho. Noneho kugira ngo uyu Bizimana Vesa bikore umuyobozi w'itorero rya Ruvumera, aho kugira ngo abikore wese ko yandika ibaruwa yo kwishinganisha. Mbabarira unyumvire kakaga kagwira. Yaritse ibaruwa yo kwishinganisha. Yahise ko niyo mpamvu mvuze ngo niba wowe Olivier uri kuri kamera mu myaka yawe mikeya, nkubaza idini usengeramo karimbwira, kakubaza niba ririmo bombori, ukambwira ngo si ngombwa kubimenya. Nshobora no kubona bizi ariko si ngombwa kubitanga. Birumvikana. Kuko iryo dini riri mu isi. Riri mu isi. Kandi mu isi ni intebe niho Satani akorera imirimo ye mibi. Kandi riyobowe n'abantu none. Riyobowe n'abantu. Kandi abantu barakosa. Niba wanga kubivuga mu myaka yawe mikeya, biraduhereza kunenga aba bapasitori bagira udusaraba bene hano gutya, ndetse bafite n'imyaka y'ubukure, batinyuka guhangana no guserereza no gusebya no gushyira hanze itorero ryabo
rifite abantu ryareze bakaba bafite aho bageze kubera ryo. Ntabwo bagombye kuba bakora ibintu nk'ibi kugeza igihe we yemeranyijwe na bagenzi be bashinzwe discipline n'imyitwarire mu rwego rw'ururembo rwa Nyabisindu. Naho yakaje ngo abishyire mu bikorwa, ahise yandika ibaruwa yo kwishinganisha. Ibaruwa yo kwishinganisha nayo reka tuyirebe, tuyisome. Itangira ivuga ngo umutwe wayo nababwiye ko mujya kungenza nyayo murisangayo. Hari n'urubuga urwo bita ngo Rubanda TV, murasanga uburyo ki yagiye agenda ajyanayo amabaruwa yose bagiye bakora y'imyanzuro y'inama nshingwabikorwa y'itorero mu ibintu bikabije. Kugira ngo yishinganishe nibyo bavugiye mu ibanga by'itorero akabijyana mu itangazamakuru. Erega buriya hari impamvu umuntu yishinganisha, nuko yishinganisha bitewe n'ikintu cyabaye kandi gikomeye. None buriya reka tukomeze tubyumve, uraza kuduha ibitekerezo nawe uraza kumbwira muri ibi bintu twaganiriye n'abakristo, hari n'abantu b'abapasiteri twaganiriye nabo, dushaka ibitekerezo mu buryo dutandukanye. Murabizi twebwe twakurikiranye igiterane korari Hoziyana yari yagiyemo, hariya gahogo cyateguwe na gahogo korari gahogo cyiswe gahogo wiki. Yego. Cyatangiye ari ku wa mbere gisoza ari ku cyumweru, twaragikurikiranye uhereye ku wa gatandatu, turagikurikirana tugenda dushyiraho amakorari yagiye aririmba na Hoziyana nizo za Ruvumera naho izo za gahogo n'izindi nyinshi zose zari zihari nizo tutarashyiraho tuzazishyiraho. Bishatse kugaragaza ko amakuru yo mwabiri yabice twebwe kuyabona bitworoheye. Ucitse intege twe turasigara he? Twebwe turasigara kuri Kristo. Naho se ubundi nibare basanzwe bakosha bagirekira aho ngaho. Ziriya zo ni inkuru nari nsomye, zira ni inkuru nari nsomye ziri kuri ingenzi nyayo. Kugira ngo umwanya utadushyana ndaza kubishyiraho babyisomere ari amabaruwa yose yanditse. Reka turebe, atangira avuga ngo Pastor Bizimana Vesa, itorero rya Ruvumera Paruwase Gahogo Ururembo rwa Nyabisindu, agashyiraho nimero ze za telefone, imeri nayo akayishyiraho. Umushumba mukuru w'itorero ADEPR ubwo nabo we yandikiye impamvu kwishinganisha. Yanze ko biri serie nyine. Ngewe ikibazo mfite hano, yego, umuntu umupastor abantu bari kujya baterateranya udupolitike kugira ngo bagirirane nabi, Imana izabahana. Arabaje nabi kuko abantu bakunda ibyubahiro badashaka no kubiha ababakuriye. Uyu Veza si igitangaza cy'uko kuri iryo torero ayoboye yabakenera ko bamwubaha bakanashyira mu bikorwa imyanzuro yafashe, kandi we ntashaka gushyira mu bikorwa imyanzuro abayobozi be bafashe. Yego. Reka nsome gato kuri iyi baruwa ikagomeza igira ngo mbereye ku ihohoterwa n'itotezwa ndimo gukorerwa n'umushumba wanjye w'ururembo rwa Nyabisindu, nejejwe no kubandikira ngo ngira ngo nishinganishe kuko mbona bimaze kurenga urugero bwo kwihanganira kubiceceka. Ahangaha yanditse ibaruwa nyuma yuko ahaye umushumba umwanya cyangwa ubwo kubwiriza yarambuye inshingano, nyuma yuko amuhaye umwanya wo gusengera abana ku igaburo ryera, na nyuma yuko aganiriye na komite ishinzwe imyitwarire mu bakozi b'Imana bemeranywa ko agenda noneho akabihindura. Nta n'ibihano bamufatiye, ubundi bariceye hasi baramuhana. Nawe yemera ko yabikoze, agaragaza impamvu ahimbye cyangwa z'ukuri nta wamenya. Bemeranywa ko noneho agenda akabwira abakristu n'abadiakoni n'abandi bantu komite nshingwabikorwa yo ku itorero, akayibwira ko Pasteri Kalisa Jean Marie Vianney nta wundi murimo yemerewe gukora kubera yuko yambuwe inshingano. Ngaho yakabikoze, bivuga ngo yabikoreye ubwende, nta wamuhohoteye nta n'uwamutoteje, kuko iyo nama yari yakozwe yari yo kuhuza ibitekerezo ngo abatabikoze neza n'abibeshye babikurweho bababarirwe bafate ingamba nshya. Izo nama ntaho zitaba abantu henshi. Noneho we yandika iyo kwishinganisha. Mu by'ukuri nyakubahwa mushumba uwavuga ngo ninde nizaye, noze muri izaye waramwubashye, arimo aragandishiriza yi. Njyewe abadukurikiye ndi umwubatsi, ni ngo kuba mfite metre maso. Njye mfite umuntu nashyizeho ngo areba abafundi, hari n'abayede, hari n'abazamu.
umwe mu bafunda akikora agasuzugura wa mufundi nasizeho akajya yanga yanyandikira ngo nyakubaho injiniye noze ubwaranyubashye bise bibaho ntago bibaho uyu rero bizimana vesa kwandika ngo nyakubaho nuko ntakundi yabigenza ariko ntabwo yubashyizaye ntago yamwubahanga suzugura umushumba yashyizeho ururembo icyabayeho rero amaze kwandika amabaruwa yavuze ngo nyuma yuko kugira ngo wemeze neza ko amakuru abakristo bampaye ariyo nayo yanditse ngo nyuma yuko korali wa safiri yo kwitorero rya ruvumera mbere umushumba iviriye mu rugendo erukamo mu itorero rya Nyabiranga paruwase ya Kamembe ururembo rwa Gihundwe kuwa gatatu itariki 5/8/2023 natangiye guhura n'ibibazo byo kwandikirwa n'abashumba none se ndi bagombaga kumwandikira egera yakoze ikosa yageze yakoresha umushumba wambuwe inshingano kuki kwandikirwa n'abashumba bamukuriye yatangiye kwibona nko guhohoterwa nese ariko yohora kubeye inyandiko ari karara narobe ari ngenda bizi karabaho n'abashumba ngo banje ngo mbazwa ibyakozwe muri urwo rugendo mu buryo bukurikira yakomeje abivuga namwe muzagenda mu gisomere amahoro andagenda nyashyiraho hano ni menshi nyuma rero yuko bigenze gutya yanditse amabaruwa yo kwishinganisha itorero rya ADEPR naryo ryahise rivuga riti nubundi twebwe ubundi twavuga ko itorero ari nk'urugo yego umwana wafashe urugo akitaranga akajya kurishyira ku musozi uwo mubyeyi nawe ashaka kuvuga ati rero nta mubyeyi ujya ukorwa n'isoni barakubeshye umubyeyi rero akaba yarasanzwe yarabikiye umwana ibanga umwana afite uburyo ki arara ajya gukora mu nkono saa sita z'ijoro umubyeyi akamubikira ibanga umwana yamara kujyana urwo ku karubanda rero umubyeyi agatangira kugaragaza ibyo yihanganiye bigaragaza ko ari umubyeyi ngira ngo ni muri ubu buryo itorero naryo ryahise ko ryohereza abashinzwe n'abakuriye audit bajya gukorera uyu bizimana vesa audit muraza gusoma kuri rubanda tv aho bavuga ngo nyuma ngo yo kwandika ibaruwa yishinganisha ngo bohereje igitero ngo cya audit ese koko audit ni igitero cyangwa audit irasanzwe oya audit irasanzwe bayifashe ukundi kuntu urumva kwifata ukundi kuntu nuko uyu bizimana vesa bamwe bavuga yuko yanibariraga amatora ayo makuru nawe twarayahawe abakristo baraduhaye ko bizimana vesa kweri yibariraga amatora akavuga ati n'ubundi ibyo nkora byo guhangara umushumba mukuru w'ururembo rwa Nyabisindu ibyo nkora byo kugandishiriza abashumba bankuriye n'ubundi nta byaha bibirenze n'ubundi yakanira ituro ngibarire niba ngombwa nangira impembure ntabwo mbizi sinari impare izina rya Yesu mu izina rya Yesu kize sinari impara niyo makuru abakristo ba Nyabisindu mu rurembo rwa Nyabisindu paruwasi ya Gahogo umudugudu cyangwa itorero rya Ruvumera niyo makuru baduhaye bavuga bati bizimana yibarira amaturo ngo yibarira amaturo kweri rotarekeshije tuzi ukwezi kwa 2023 uyu pastor Bizimana Vesa yakoresheje inama komite nshingwa bikorwa abatangariza ibinyuranye nibyo yemeye imbere ya komisiyo y'ururembo ishinzwe imyitwarire yivugira ko Kalisa ari umupastor nk'abandi binyuranye kure nibyo yari yasabiye imbabazi nonse uyu ni umuco washyigikira arongeye asubiye inyuma none twebwe ntabwo tuza kunenga abantu ntabwo n'umuntu uzaza aje kunenga no kwinjira mu mizi y'iby'abantu n'ibindi batubwiye tutajyamo kuko tugomba no kubaha abantu n'abapasiteri bagiye bakora amakosa yo kugenda basuzugura ubuyobozi bwabo ariko no gushyira itorero hanze ariko twebwe ntabwo twakinjira mu mizi y'ibyabo kuko ukurikije ibyo batubwiye tubivugiye hano twaba tubaye nka babandi banenga twaba turi kwangiza twaba tubaye nka babandi bajya natwe tujye tunenga umuntu ufite umwanya wo kuvuga undi akamuserereza akamuca inzara n'amano akinjira mu mizi ye nta mwanya tuzamuha genda twabibonera umwanya nta mwanya twabibonera ubu aka kanya abadukurikiye mumenye ko ibyo uyu mupasiteri Bizimana Vesa turi kubivuga tubica hejuru ibyo batubwiye byose ntabwo ariko twabivuga
ako nyine birababaje rero birababaje twebwe turimo turamunenganya nkavuga ngo niba umwana w'imyaka mike yamwiyumviye ijwi rye kuri kamera w'umudivantiste mubaza ngo bombori mu badivantiste mezite ati ibyo ngibyo ntabwo ntawe bireba kumenya ntabwo singombwa n'umupasteri wasengewe akimikishwa amavuta akaba avuga ko ari umukozi w'Imana isumba byose ati nyukate gufata itorero ryiwe ryamureze akarishyira ku musozi ku rwego ashobora no kuvuga ko ingongo ashobora kubeshya ngo umushumba w'umukuriye ngo yahawe umwanya na FPR akuzi ko ari kwibeshya umwuka utakibarimo umwuka se nta mwuka ukibarimo uyu mwuka barafite uko no wabakoresha bavuga oya ndi kuvuga umwuka w'Imana the Holy Spirit kabisa eh okay byaba ari ibyo ngibyo umwuka w'Imana wera wahundi utuma abantu bavuga mu ndimi nshya kandi bagakora ibizima ashobora kuba ari kugenda bavaho Nese ubundi ni uno pasteur wimikishijwe n'amavuta kandi wasengiwe kandi na ufite iyerekwa ufite n'umugambi ufite inama yoboye afite ipeti na afande nduze ko ari afande n'umuyobozi ukomeye none se ari kugana he ari kugana aho umutima w'umutegeka ukivuze neza ngo umwuka wera nta ukimurimo nta ukimurimo birashoboka kuko umwuka wera ni wudutegeka no kumvira abatuyobora aka kanya turaza kugaruka ku mpasteri bita Rukundo Octave yakunze kuba abakakiru uyu pasteri Rukundo bamuhagaritse we ntabwo yegeza sakuza turaza kumugarukaho mbabwire dusa nabari gusoza niwe dusozerezaho kubera yuko ndanashyiraho amafoto y'abandi ntayo nashyiraho rwose uwakoze ibintu byiza niwe ndashyiraho amafoto ye n'uyu mushumba w'ururembo rwa Nyabisindu nagombye kwashyiraho nuko ntayo mfite kuko nawe ari kurengana barimo baramubeshya nta muntu ubura amakosa mu kazi ke nta n'umuntu w'intungane sibyo nta marika w'umuntu ubaho ntawe nta n'umuntu wa marika ubaho twambaye umubiri ariko nubwo tubambaye uyu mushumba w'ururembo rwa Nyabisindu barimo baramugerekera ntabwo nashyigikira umuntu umupasiteri ufata umushumba akamwanika ku musozi kugeza igihe amujyana mu binyamakuru uyu pasteur ukundo bamuhagaritse mpari kakiri mu kazi ariko reka amazina nangize inzinguru reka amazina nangize ibya Vesa Bizimana abakristo bakomeje kuvuga ngo ikibabaje kuba abakristo barumvishe mu itangazamakuru ibyavugiwe mu nama mpuzabikorwa y'itorero rya Ruvumera bakibaza ngo ibi bintu byakore byavugiwe mu nama mpuzabikorwa ya Ruvumera muri paruwasi ya Gahogo byajyanwe nande ku uyu nguyu Bizimana Vesa ariwe wagombye no kuba ashinzwe kurinda impapuro zose zitorero mushumba paruwasi ya Gahogo reka tumuhamagare twumve ikintu abivugaho kuko abakristo bamwe bagenda bavuga ko yaba yarabirebereye reka twumve icyo abivugaho n'umushumba wa paruwase ya Gahogo aho ni mu rurembo rwa ruvumwa rwa Nyabisindu yego ala hello yesa shimwe mushumba ahimbazwe mumeze neza yego mwamenye ariko ntago nahise mbamenya ndabona nimero ntaranditse yise ni Emmanuel urya mushuti wanyu kuri kundi ubwenge TV uryo mwenjiniyeri ubaka hafaho eh hey, okay wahe ariko siyo narice ufite MTN kandi nkoresheje Airtel amakuru y'iminsi amakuru ni meza turaburanye nange nabaye muri byinshi cyane ntiderukanye ari inkuru turi gukoraho yaho ngaho Ruvumera y'umushumba bita Bizimana Vesa waba warahaye umwanya Kalisa Jamariviane wo kubwiriza kandi yarambubizo nshingano nyuma bikakurura ibibazo akamaha gusengera abana agahamagarwa n'inama cyangwa na komisiyo ishinzwe discipline mu bakoze b'Imana nyuma bakamutegeka ko atangariza Kalisa ko cyangwa abakristo inama mpuza bikorwa ko Kalisa nta mwanya yemerewe guhabwa ko yambuye inshingano ahubwo nyuma wagakorana inama ni nabo bambuza bikorwa akayijyana ku itangazamakuru aya makuru ntarakomeza murayazi yewe icyo bintu rero cyo mfite cyo kubivugaho kuko urabizi bw'urumwa ADEPR
umuvugizi w'itorero numwe yego ni umushumba mukuru iyo ugiye kugira ibyo utangaza ubwo uba warengereye ubwo muravuga ndayizayizaye umushumba mukuru ntabwo njya muvuga mu izina rikagenda umushumba hari ahantu twabonye mu mabaruwa yagiye agaragaza ko namwe mwamwandikiye mukimara kumenya ko yahaye Kalisa umwanya wo kubwiriza no kwitangisha hariya mu rurembo rwa Gihundwe Kamembe mwagiye mumwandikira mu bintu abakristo bagiye bavuga hari abagiye bavuga bati umushumba wa paruwasi agahogo yarabirangaranye abandi bakavuga bati yarabikurikiranye ariko ntago wamenya ahantu vesa kuri imbaraga abandi bati nababajije impamvu Kalisa yahagaritswe bavuga ko Kalisa yabamenyereye intambara ko nta muntu n'umwe uyobora muri ADEPR ngo bure kumuhagurukira urumva twigereye yo hariya abakristo cyangwa kandi bashaka kwigaragaza ntibashaka ko tubavuga urumva birumvikana ariko nibwo tuvuze dutireka duhamagara umushumba wa gahogo no murokore twakwizeye igisubizo kuri ibi bintu bijyanye no kuvugira itorero ngewe nubahiriza amabwiriza y'itorero yego nta kintu nta komenti nsanga ibindi nabitwabiganira ariko bije kubijyanye n'ubuvugizi bw'itorero umuvugizi ni umwe umushumba mukuru w'itorero kandi kuba ndashobora kumuvuga mu izina nta wubaho ku muyobozi we yego rwose bo mukiri kuri ako kantu nyangane mbace mu ijambo mugeze ku kantu numvaga gasa n'agakuriye ikiganiro nashaka ko tugirana nta muntu wubaho ku mushumba we cyangwa umuyobozi we mwebwe mubivugaho iki kuba Bizimana Vesa yubahuka umushumba w'ururembo rwa Nyabisindu agasa n'ahaciye ariko ntekereza ko nawe ari kukubahuka kuko ni wowe umuyobora oya ndari nababwiye ko icyo nta kintu mbivugaho rwose nta comment no comment ushize mwaraje kandi twaganiriye neza yari ivuga butumwa ibyo nta kibazo tuba dufite yego rwose ibyo biharira ababishinzwe gusa icyo tugushimiye n'iri jambo ukoresheje uvuga ko nta muntu wubaho ku muyobozi we ariko mvuze ngewe wowe rwose yego rwose nomere kuvuga umushumba wanjye mukuru mu izina ndamwubaha bisa no kumwubahuka oya kujya kumuvuga ntabwo ngiye kumuvuga na bamwubahuka jyewe ndamwubaha n'iby'abandi ninge wifuze nkanjye sinjya mpfa kumuvuga mu izina yego reka tubashimire cyane kubwo umwanya wanyu muduhaye rwose murakoze cyane Imana ibahe umugisha waravuze ngo sinanatinyuka ngo mvuge izayi mu izina aha ngaha rero izi nkuru twari turimo tubabwira uyu rero narindimo ababwira ngo Imana yohereje uwo bita hushayi icyo ashinzwe ni ukurogoya inama za Ahitofeli bishatse kuvuga ngo Imana yohereje umwuka wera kugira ngo azajye arogoya inama za Ahitofeli Ahitofeli ninde n'aba bapasiteri n'abandi bantu bose bigize abarwanya itorero nta mpamvu bivuye mu mitwe yabo impamvu mbibabwira mbinenga nivuye inyuma nuko hari umupasiteri ngiye kubabwira aho witwa pasiteri Rukundo Octave Imana ni umuhamahoro n'imigisha ndetse n'umuryango wiwe ndabagaragariza n'ifoto ye kuko akwiriye no kumenyekana kuko yakoze ibintu byiza uyu pasiteri Rukundo nge narindi Kacyiru hashize imyaka ntabwo nyibuka pe ntabwo nyibuka ubundi kakanya sinamenyaga impamvu yahagaritswe ni iyihe yego ariko icyo ngiye kuvugaho nuko pasiteri Rukundo ari umurokore n'umukristo yandimbo ijana n'umunani avuga ngo nge ndi umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze aho ushaka ntabwo izindirimbo zo mu gitabo kandi zikaba duvandise mu mu mitwe harya ni imitwe bayise iki ni imitwe ni imitwe ni imitwe muri abanyamitwe mbega aya indirimbo mu gitabo ivuga ngo nge ndi umukristo nzahora ndiwe sibyo rero uyu mupasiteri Rukundo Octave abakristo barimo barira abandi barataka yewe induru ziravuga pasiteri Rukundo ahita ko ayinyonyombera gatoya ahita ataha yazaga ku rusengero akererewe kwanga ko ari abakristo baza kumuhobera bikazana umwuka mubi bikamera nk'uwo bitusabwe Imana so Imana bwere bw'itorero bamukura ku buyobozi bwo kuba umuvugizi wa ADEPR mu Rwanda yajyaga guteranira ku muhima abakristo bakoma amashyi bwere bw'itorero akabizira nabwo bikurikiranye n'icyo gihe bahagaritsemo
uwo bita Pasteur Rukundo Octave. Icyo muvuga rero uyu Pasteur Rukundo Octave nuko we yagize discipline idasanzwe n'ugasanzwe yigira mbivuze kuko hari aba Pasteur ndi kugaya bagaragara nkaho batayigize. Pasteur Rukundo yazaga cyererewe kugira ngo abakristo bataza kumuyambira akavugwa nabi akanasohoka kare abakristo iteraniro ritarasohoka. Aratendinga ukwezi kurashira abirarashira umwaka urashira ibiri rashira yiri aza mu rusengero ku cyumweru adatewe ipfunwe nuko yicaye mu bakristo ari mu pasteur ababwiriza tumwemera nk'umunsitari mu nzu y'Imana. Pasteur Rukundo agaragaza isura n'isomo ryiza umukristo wese bakakiru ntashobora gukora amakosa nk'aya ngaya bavese bari gukora bajya kuvuga nkoranyambaga. No. Kwasigiwe message nziza na Pasteur Rukundo wagaritswe imyaka ingara mu pasteur ari umustari azwi neza ntiyivumbura ntiyatongana nta n'ibinyamakuru yagiyemo ababizi muze kutwandikira mu bitubwire. Reka nze nkubwire rero ahangaha Pasteur Rukundo Octave ikintu yakoze namumwita he's my role model kabisa sibyo niko nabyita kuko njye ubwanjye nzira nkazira umuntu uza kwigisha abantu ngo bahindure imisa y'abayihondagure wadashobora kuhindura byamugezeho ko akubitwa ngende bizira cyane ariko aribyo biri mu bapastoro akaza yicishije bugufi n'utujwi twa pastoro twa tundi duto cyane twongore ukagira ngo aritonda kandi ari gice ari inyamaswa yambaye uruhu rw'inama hafi aho nyine ngo uhindure umusaya genda bazi cyane ujye no kubaza ikibazo mu itorero wabaza ikibazo akibyimbye akarega gatuza cyane ukamureba burya abakristo wabaza ubwenge by the way ukamureba ukavuga ati hano haciye abantu bibyimbye kukurusha baragenda nawe uzagenda ariko nanga bapfa kukwerurira oya ariko wowe n'umukristo uramureba ukamuvizira hari ikintu bita wisdom we come out with wisdom and dignity twavukanye agaciro n'iki n'ubwenge ubwenge twese turabufite udafite makerere udafite yerika udafite havadi afite ubwenge afite ubwenge uwo bwenge nibwo butuma umukristo udafite titire mu itorero agera ku mushumba yamubyimbana akamureba akamubwira ati nabaciye hano bari babyimbye nkawe baragiye sha nawe uzagenda ahubwo nawe babyimbye kukurusha abandi kandi nawe babyimbye kukurusha sha kandi njye narahasigaye kabisa ubwo ni bwa bwenge rero kare turabwiye ngo rero Rukundo niyuhawe Imana imuha umugisha cyane kuko yagaragaje itandukaniro n'iry'abandi bapasiteri b'abasama birirwa ku mbuga nkoranyambaga batoteza bavuga nabi bagenzi babo ndetse bakanatukisha itorero. Rukundo rero ntabwo ariko yabikoze Octave tumushimire n'icyo twamuvugaga uko yagaragaje reference between of them pastors okay yego exactly avuze ku byo twabwiwe n'abakristo ariko kandi tunavuga no ku byo twabonye mu bitangazamakuru reka twumve kadufata tuvugane nawe uyu ni Bizimana Vesa umuyobozi w'itorero rya Ruvumera riri muri paruwasi ya Gahogo. Alo muraho neza pase twe turi kundi ubwenge TV ngewe ndi Emmanuel twebwe turi kundi ubwenge TV ngewe ndi Emmanuel dukora ibiganiro bishingiye kuyoboka mana cyane twa twifuje kubabaza nk'iminota ibiri mwayiduha muri bize ibiri yonyine ntabwo mwayihanganira yo okay murakoze cyane uyu ni Bizimana Vesa umuyobozi w'itorero rya Ruvumera paruwasi ya Gahogo ururembo rwa Nyabisindu yego atubwiye ko nta mwanya afite kandi tumushimire ko nabwo yadufashe kuri telefone burya niyo mpamvu tubanza kubwira umuntu ngo dukora ibi twebwe ntabwo turi indyarya bavuga imirimo mibi yayizaje bo ntawe udakosa yego nduzajyaho nawe bazamuvuga n'uwavuye wo baramuvuze turi mu isi kandi si ntabwo ari ijuru abantu nibasigeho ahubwo barebesha amaso y'umwuka wo kurebesha mu mubiri ayo mubiri kuko niyo ndi kubona yafashe intebe ariko aruvi amaso y'umwuka urayafite ndayafite ubonye iki
Nyumbonye. Iragoye. Ugiye kudupfunyikira nka ba bantu bari bavuga ngo nkuri arakudiminifo arakuzizimanda. Oya oya oya. Ati mbi itindiye kugiye kujya muri Amerika kandi vuba vuba uragiye. Oya. Ndabiziga. Oya nagari ibyo. Ndi kuvuga ngo ubundi ayumwuka nayahe? Ayumwuka. Amaso y'umwuka ni ukubanza ugatekereza. Ikindi ukajya ku mavuka. Ikindi ukajya ku mavi ukabaza Imana. Pana kwihutiraho. Buriya uyu bizimana vese agombaga kubanza kubaza Imana ngo nishinganisha sinishinganisha ngo imbaraga zawe zo kundinda zararangiye njye kwishinganisha muri leta. Aseka Imana Imana ko yatubwiye ngo tubaye dufite ni Yesu. Tubaye dufite kwize niyo kaba kangana akabuto ka sinapi na sinapi rero. Ndeke kuguka ari hasi yururo. Kasi yururo. Ari hasi yururo. Ko. Ubwo aracyafite izo mbaraga? Mbo. Imbaraga nta wamenya sho imbaraga arazifite kuko nibo umuntu ufite imbaraga z'ibishyimbo n'izinyama ntabwo avaka adafite imbaraga. Izo arazifite. Imbaraga z'ibishyimbo n'izinyama n'iz'amateke n'iz'ibijumba nizo zishoboza umuntu kwandika urwandiko rwo kujya kwishinganisha mu buyobozi kandi ari umupasitori ubwira abakristo ngo mbere yo kujyana ikibazo muri mu bantu bo hanze ngo banze ukiganirize umwe ngo umuteze babiri ngo batatu ngo nabananire ngo umujyane hanze. Izo mbaraga rero uyu muvandimwe w'umupasitoro yabuze akajya kwishinganisha kwatekereza ko Imana ikorera imbaraga zayishiranye ariko si yo mu ijuru. Kera tukiga mu bana bigeze batubwira ngo buriya ngo aho kugira ngo ujye kubwira Yesu ko ufite ikibazo ahubwo wabwiye ikibazo ko ufite Yesu wawe ufite Yesu. None yabikoze ate? Aha, yabwiye Yesu ko imbaraga zo kumurinda ntazihari zashize. Ari umuntu basezeyeho noneho baravuga bati ati Yesu ati warese tukagusengera ukajya wagenda. Ati reka tugusengera ujye wagenda. Ati Imana ikurinde. Ati njye nitandinda ndirinda njye nize karate. Uriya nabameze nk'uwo muntu. Reka turashimire rero ko mwakomeje kubana natwe kwari kugira ngo tuganire tumenye ngo discipline abapasitori batoza abakristu bo barayifite. Ese inshyi bavuga ngo bakubitwe ngo bahindure ingonga imisaya bo barabikora. Twababwiraga kandi ko Imana yohereje Hushayi kugira ngo azarogoye imigambi ya Ahitofeli. Ahitofeli mu itorero rya ADEPR ninde? Niba ari abantu bose bari gukorera inama gusebya itorero n'abayobozi baryo. Hushayi ninde Imana yohereje? Hushayi ni umwuka wera wahoze mu itorero Imana igiye kurigaruramo kugira ngo azatwika kongore ibyo bintu byose bitari kugenda neza. Hano byo gukoresha abantu amanyanga bakajya kwishinganisha nta n'icyabaye, nta wakubizwe, nta wagizwe gute, ahubwo ngo yagombye gukora ibyo yishakiye ntagire uvuga ngo wakoze ibiki. Tubashimire rero tubabwira yuko Imana izagera igihe itabara itorero nk'uko yatabaye Dawidi akagaruka mu mwanya wiwe akongera akaba umwami wa Isiraheli. Kandi nongere mbabwire ko urupfu rwa Busoromo urupfu rwa Ahitofeli yusomye muri musomye hehera mba nabyanditse sha natwe turasoma yusomye muri Samweli wa kabiri ibice 12 ngoma 23 niho Ahitofeli yamaze kubona ko inama ya Hushayi igize agaciro maze ashyira amatandiko ku ndogobe aragenda.